I'm talking to you. Wowe uza makosa wankoreye wowe kusaba imbabazi z'ibyaha wakoze niko kujijuka. Singavuge kuryango mugire ngo ngewe ndishyashya. Amazina yanjye nitwa Ntampaka. Nitwa Ntampaka, Ntampaka tugomba kwinjira ku mazina yanjye. Uyu munsi ngiye kukubwira amasomo nigiye kuri Yago. Yago nyine Yago. Urumva ibintu byarabaye, abantu twarabibonye, tugomba kugira gute, tugomba kubikuramo amasomo. Isomo rya mbere, kumenya Imana nibwo bwenge. Ubwo nibwo bwenge tugusaba bwonyine. Ubwo bwenge n'ubumenyi ashaka uzatera imbere. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka wowe. Wambwaho bivuze ngo umuntu utaravuye mu byaha aba ari injiji. Why are you running? Kandi umuntu utubaha Uwiteka ubwo nta bwenge agira. Nuko rero niba mushaka kugira ubwenge, muba Uwiteka. Kandi niba mushaka kujijuka ibyaha, nimuze tugere gute tubivemo. Isomo rya kabiri. Njyewe n'umuntu wese naba narakomerekeje binyuze kuri social media, kwari ukwirwanaho nyine. Gusa njye ntago ndi umuntu mubi, sindi umuntu wo kudasaba imbabazi. Gusaba imbabazi z'ibyaha wakoze niko kujijuka. Ngo rero nanjye isomo nakuyemo ni uko ngiye gufasha abantu kujijuka, nkababarira abantu bampemukiye. Reka ndebe mu gakayi kanjye ndebe abantu bampemukiye. Wa mbere yitwa Rudomoro. Uriya mutindi natije agatebe gatoya ari mu gitondo, akanga kugatirura yo gatoroka mu giturage. Inyana y'imbwa. Wambwaho kuva mu byaha niko kujijuka. Rudomoro ndamubabari. Kandebe wa kabiri Mushi. Mushisha omushi. Mushuri ya mushenzi wanshutse ngashoberwa ndimo gushaka inzu, akanshushubikanya akanshushanya ngo inzu agiye ku muhanda, naranyirukankana mu misozi. Iriya nyana y'imbwa. Kuva mu byaha niko kujijuka. Mushi nawe ndamubabariye. Urumva ntibigucange. Utavuga ngo wenda ngo gusaba imbabazi ngo niko kuva mu byaha, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo wize isomo usaba imbabazi, ariko nanone ushobora gukenera ko umuntu akwigisha. Ntabwo ari ngombwa ko ntegereza ngo Rudomoro na Mushi bari abashenzi ziriya nyana z'imbwa ngo babanze bansaba imbabazi. Imana imbabarire gutukana. Ahubwo ushobora wowe kubabarira umuntu atari yanagusaba imbabazi. Iyo ubabariye umuntu atari yagusaba imbabazi, ibyo babyita kwigisha. Ariko kandi ajijuka neza iyo ubwe abashije gusaba imbabazi. Ni ukuvuga ngo iyo asabye imbabazi aba yize, akaba ajijutse. Hanyuma njyewe kubera ko ndi kubajijura, niyo mpamvu njyewe mbababariye, ariko bakajijuka neza babashije gusaba imbabazi. Ese turimo kujyana? Urimo kujijuka? Uretse gatoya, hari aya masomo turi kuyigira kuri Yago. Njyewe ndacyarinjije ariko ubwenge naragize. Ndacyarinjije. Kuva mu byaha niko kujijuka. Njye ndacyarinjije. Ibyaha ndacyabiri mu bwenge. Abantu mwumva nabi. Nababwiye ko iyo Imana itangiye gukora, Satani aba exposed.